Igitondo cyiza kuri mwese mudukurikira ikiganiro ni Matin nkuko mumaze kubimenyera kandi tunabashimira ko mumaze kumenyera kugikurikira no kuduha comments. Turabashishikariza kandi no kwibuka ko nimugoroba hari rosoir naho mushobora gukurikira kumva ijambo mu gitondo mukumva n'ijambo nimugoroba. Ibyo byadukundiye turabikora buri munsi. Kadushime Imana. Mana muzanze Yesu Kristo turagushima cyane turaguhimbaje, twimbaje ubuntu n'urukundo rwawe tugira buri munsi. Tugushimiye cyane kubana natwe ukatwigisha ukadukomeza kandi tukagendera mu buntu bwawe ibihe byose. Iki gitondo cy'umugisha uduhaye kuri uyu munsi wa mbere w'icyumweru turagusabye kugira ngo ugendane natwe dushoboze dukomeze amaboko ubwenge bwacu bube buri ku murongo kandi turinde igisitaza kugira ngo tube batsinzi mu buryo bwose. Ngwino w'Imana natwe nitegureshe ubugwaneza bwawe nidufate mu byerekezo by'uburyo bwose mu bitekerezo mu kazi mu byo twagerageza gushyiramo imbaraga zacu zose turakwinze kugira ngo aho hose wadufatire tuhagume kandi tugendane nawe. Tugendane natwe uyu munsi kandi ukomeze mu bugingo bwawe ku izina rya Yesu Kristo. Amen. Iki gitondo turasoma wa Filipi bice 4 turi ku murongo waho wa mbere aho tuvuga ngo nukoro bene data abo nkunda kandi nkumbura ibyishimo byanjye n'ikamba ryanjye muhagarare mushikamye umwami Yesu bakunzi banjye ndahugura Odia ndahugura Sintike ngo bahurize imitima mu mwami Yesu kandi nawe udufatanije mu murimo by'ukuri ndakwinginze ujye ufasha abo bagore kuko bakoranaga nanjye bakamfasha kurwandira ubutumwa bwiza bo na Clement n'abandi bafatanyaga nanjye amazina yabo yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mujye mwishimira mu mwami Yesu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga mwishime neza nimwe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira ahubwo icyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabye kandi mubyingingiye mushima. Nuko rero amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azandira imitima yanyu ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Ijambo nifuza ko twiga muri iki gitondo ijambo rijyanye no guhugura rijyanye no kugira ngo abizera abafatanije kwizera baganire ariko banabwira iby'urugendo banahugurane. Ngira ngo Pawulo yandikira Abafilipi yarababwiye ngo ndabakunda kandi ndabakumbura. Ugiye guhugura umuntu ukunda akenshi ukwiye gutangira umubwira amagambo meza yurutse umutwe kugira ngo wumve ko n'ibyo ugiye kuvuga byose ugiye kubivuga wishingikirije ku rukundo. Mpamvu yose ababwira rero ati ndahugura Ewodia ndahugura na Sintike na Adamu babiri ushobora kuba bari mu itorero ry'i Filipi ababwira ati ndabahugura mwebwe Ewodia cyangwa se Ewodia nk'uko umuntu yabivuga ndetse nawe Sintike nababwira ati ngo bahurize imiti wa mwami Yesu ababwira ati basa nk'aho batumvikanaga cyangwa se hari harimo utubazo tumwe na tumwe hagati yabo n'umuryo turavuga ati ndifuza ko abo bantu bahuriza umutima muri Kristo Yesu. Akenshi bituma umurimo w'Imana tutawukora neza uko bikwiriye nuko hari igihe usanga hatabeho guhuza buri wese yagendeye ku nyungu ze buri wese areba ibye buri wese yita ku byo gusa arebamo icyo yakura mu nda areba icyo yakura hanyuma izo self interest cyangwa se buri wese byifuza kureba bigatuma itorero risa nk'aho ricika ibice bigatuma ministeri isa nk'aho icika ibice ariko iyo bose bahurije ku cyerekezo kimwe bakirinda cyane gutwarwa n'ibya buri wese ashobora gukemurira ukwe adahutaje mugenzi we bituma wa murimo uduhuza nka ministeri cyangwa se nk'itorero utabona imbaraga zihagije kugira ngo ubashe gukorwa neza. Nibwira ko ari no muri uyu mujyo Pawulo yanditse avuga ngo ndahugure Ewodia ndahugura na Sintike ngo barize ubutumwa bw'umwami Yesu kandi nawe dufatanije uwo murimo by'ukuri ndakwinginze ujye ufasha abo bagore kuko bakoranaga umurimo nanjye. Mu by'ukuri barakora beza basanzwe bakora umurimo neza mu itorero ariko haza kubamo akantu gatuma badahuriza umutima muri Kristo Yesu. Murabizi natwe iyo dukora umurimo w'Imana hari igihe abantu Satani abadukira akabatera akakubwira uriya meze gutya uriya meze gutya uriya se runaka siwe wihaye icyubahiro siwe se wigize kuriya. Ese ntabwo bishoboka ko muri ministeri cyangwa se mu itorero abantu bashobora kubamo ngo bagire imitwe ibiri iyoboye ntabwo bibaho.
w'itsinda ry'abantu runaka hagomba kubaho umuntu umwe uyoboye abandi bakamwumvira kandi bakamwubaha, kuko uwo mugisha wo kubaha Imana wirawutanga, kuko iha n'umugisha abayobozi bayoboye neza n'abikabaha umugisha kubera ko bayoboye neza. Ndagusaba rero kugira ngo niba utari umuyobozi muri ministeri, ni ukuvuga ngo ufite inshingano yo kubaha abo Imana yahaye inshingano muri ministeri, kugira ngo mufatanirize hamwe, utabarwanya, utabavuga nabi, ahubwo ubasabira umugisha kugira ngo Imana ibashe kubashoboza gukora izo nshingano Imana yabahaye. Ntabwo mwese mwagira icyubahiro mu buryo bungana, ntabwo bishoboka. Uw'Imana yicaze ku ntebe niwe iba yicajeho, hanyuma abandi bose bagategekwa kugira gute? Kumwuba. Mugihe namwumva mu matora amwe n'amwe no mu ministeri zitandukanye, aho usanga abantu baharanira kugira ngo bakure ku ntebe uriho hanyuma bicareho, kandi nabo ubwabo ntabwo bashobora kwicaraho ngo bicareho bombi cyangwa se bose nk'uko babirwanira, bahitamo umwe ugomba kwicara kuri iyo ntebe. Uro ni umwuka wa Satani iyo abantu batangiye kudahuriza mu mwami Yesu. Ndagusaba rero kugira ngo wowe wemere wakire umugisha uw'Imana yaguhaye. Niba ari uwo kuyobora, uyobore neza mu buryo butuma abo uyobora banezerwa, kandi niba ari uwo kuyoborwa, uwo mugisha nawo wakire kandi uyoboke, wubahe, hanyuma uzabona umugisha wo kubaha abayobozi bawe, kandi nabo bazaguhesha umugisha. Hanyuma akabamo nawo gushimwa rero, akavuga ati nka Clement n'abandi bafatanya nanjye ngo amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mbese si ikintu cyiza cyo kumva ko kubera gukora umurimo neza ushimwa n'Imana kandi ugashimwa n'abantu, kubera ko ukora umurimo wawe neza Imana irawukunda ikagushima, ndetse n'abantu nabo ubwabo barakureba kandi nabo bakagushima. Niyo mpamvu rero Pawulo abwira aba Filipi ati mujye mwishimira mu mwami Yesu iminsi yose. Reka twe kwishimira mu mwami Yesu iminsi yose, ntureba ngo ibyo runaka kurusha, ntureba avantaje runaka kurusha kubera inshingano runaka afite, ahubwo urebe nawe ibyo ukora neza bituma ugaragara nk'umuntu ukora umurimo undi muntu wese uri aho ngaho atakora, nawe biguheshe icyubahiro, biguheshe kumva unezerewe, kandi wishimire mu mwami Yesu iminsi yose. Kandi ngo mwishime, be joyful. Twishime twese, kuko iryo ni ijambo rikomeye cyane. Ni ryo ijambo ribwira ko navuze ejo mu gitondo ngo dukwiye kwishima, dukwiye kwishimira mu mwami Yesu iminsi yose. Ntabwo dukwiye, Yesu ntabwo akwiye kugaragara nk'umuntu udatanga umunezero, ntabwo akwiye kugaragara buryo nk'umuntu uri serious utubwira ngo twibombarike kugira ngo bigende. Ntabwo ariko n'ubutumwa bwiza yaduhaye ariko buvuga, ubutumwa bwiza butubwira neza ngo Kristo ni umunyembabazi, ni umunyempuhwe, ni umunyarukundo, kandi umuntu wese yakwishimira kuba aho Kristo ari. Kristo uraho hari, hari umunezero, hari fun, hari fun, hari joy. Reka rero twishime muri Kristo Yesu. Kandi Pawulo ntabwo ari kugusa yabisubiye ngo nimwishime, ku bantu benshi basa nk'abishimye mu maso ariko imitima yabo itanezerewe. Niyo mpamvu ibyo bavuga bitandukanye n'ibiri mu mitima yabo, niyo mpamvu ibyo batekereza bitandukanye n'ibyo basohora mu kanwa kabo. Ndagusaba kugira ngo wowe niba wishimye mu mutima koko, ko kwishima kwawe kuba ariko kugaragara mu maso, kuba ariko gusohoka no ku magambo yawe. Kandi ngo ineza yanyu imenywe na bose, ubu ibyo mwagiriwe, ibyo Imana yabahaye, umugisha Imana yabahaye, ntugume kuri mwebwe gusa, ahubwo umugisha w'Imana yaduhaye dufashe n'abandi kugira ngo uwo mugisha yaduhaye bawuboneho, kandi tuwusangire twese tunezerwe. Hanyuma rero ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimwe n'Imana mubisabiye kandi mubyingingiye mushima. Ndagusaba rero kugira ngo muri iki gitondo ushime umwami wacu, kandi ntugire icyo wiganyira. Ijambo ry'Imana ndarikunda cyane, kuko ijambo ry'Imana ritubwira neza ngo ntitugire icyo twiganyira, tugire icyo dukenera, kuko dufite umurengezi wacu, dufite umutunzi wacu. Maze iminsi nsoma ijambo rikomeye cyane ringendamo ko bukeye n'uko bwije ngo ibisi n'ibyuzuye byose nibyo Uwiteka, isi n'ibyuzuye byose nibyo Uwiteka, ntabwo tuzakena, kuko isi n'ibyuzuye byose nibyo Uwiteka. Kandi ijambo ry'Imana mu cyongereza rikavuga ngo we are more than conquerors, turi abatsinze, turenze cyane kuba abatsinze, turi abatsinze cyane ku rwego rudasanzwe. Reka nkubwire ngo nawe uri umutsinzi, reka nkubwire ngo nawe ufite izo mbaraga zo kwatura umugisha wawe kubwo kwakira kwizera gushingiye ku ijambo ry'Imana. Ibyo dukena byose ngo tubisabe tubyingenge, niba hari icyo ukenye rero ijambo ry'Imana rivuga ngo ubyisabe kandi ukingiye kandi unashima. Yavuze ngo icyo ngicyo dusabye tukingiye kandi dushima, Imana irakiduha kubw'ubuntu n'urukundo rwayo. Ndagusabye kugira ngo ufashwe n'iryo jambo, kandi uri proclaiming, uri declare ku buzima bwawe, kugira ngo usatire ibyo Kristo
yagufatiye kandi yagusabye kugira ngo ugendere mu buntu bwawe Kristo yaguhaye, ugendere mu mavuta yawe Imana yaguhaye gukoreramo, ugendere muri domaine Imana yaguhaye gukoreramo, utaganya, utavuga nabi, ahubwo ugendere umurongo wawe, kandi umurongo wawe nuwugenderamo neza byanze bikunze uzabona umugisha. Ni kurongo amahoro Imana itanga utari umuntu wese yakwibwira ngo abane n'imitima yanyu n'ubwenge bwanyu. Ayo mahoro niyo mbasabe muri iki gitondo kugira ngo ayo mahoro agendere namwe, abayobore iminsi yo kubaho kwanyu yose. Reka dushime Imana kandi mbifuriza kugira ngo ubwo buntu n'amahoro Kristo atanga bikomeze kubana namwe iminsi yo kubaho kwanyu. Imana turagushimiye rero ku bw'uyu munsi duhaye, kandi duhaye ijambo ryiza cyane ry'uko dukwiye kugendera umurongo wadushyizemo, dukwiye kugendera mu cyerekezo dushyizemo, dukwiye kugendera mu mwanya wadushyizemo, mu nshingano wadushyizemo tukazigenderamo. Hanyuma niba turi abayoborwa tukayoborwa neza, niba turi abayobora tukayobora neza, kandi uranatubwira ngo twishime iminsi yose. Ntabwo wifuza ko tubabara, ntabwo wifuza ko tukanyarara mu maso, ahubwo wifuza ko tugira ibyishimo kuko we are more than conquerors, kuko ngo ibyo dukeneye byose byose ngo tubisabe tunyujije mu iryo zina rya Yesu Kristo, kandi tuzabihabwa. Mukomange muzakingurirwa. Mana dufite amasezerano menshi, imfunguzo nyinshi ishobora gutuma imiryango y'ijuru nyinshi ikinguka. Turagusaba kugira ngo iri jambo ryawe turigenderemo kurenza ibindi bintu byose twagenderamo, maze rituyobore mu bwiza bwawe. Ube natwe uyu munsi wose, ugendane natwe, tuyoboreshe ubugwaneza bwawe, kandi ukomeze kutwigisha kugira nawe dukiranuka mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Gira umunsi mwiza rero, kandi iki cyumweru cyose kizakubere cyiza, kandi mesaje n'ubikunze ugisangiza n'abandi. Bye.